Nongeye kugusuza kandi ngushimira wowe udahwema kudukurikirana umunsi ku munsi, wowe ukoze subscribe kuri iyi channel yacu, iyo ni inkunga ikomeye waduhaye. Ndizera ko rero mumeze neza. Muri iki kiganiro ngiye kubabwira abakobwa 10 hano mu Rwanda bakize kurusha abandi, babwira n'amafaranga bafite. Wowe tugiye kubana icyo ngusaba no gukanda subscribe nimba utarayikanda, ugakanda like ndetse igitekerezo cyawe ukagisiga muri comment, ukambwira ati uyu muntu ntago nari muzi cyangwa se nari muzi, ukambwira ugutunguye muri bo, ubundi tugakomeza. Urutonde rero narukoze mu bushakashatsi bwanjye nshingiye ku cyo aba bana b'abakobwa cyangwa se iki gitsina gore cyo mu Rwanda icyo bakora, ndetse amasosiyete bamamariza, ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye bagiye bafite. Tugiye guherera rero ku mwanya wa 10 tumanuka tuze kugera ku mwanya wa mbere. Wowe udukurikirana rero ndagusaba kureba iyi video ukayirangiza kugira ngo uze kuba wasobanukiwe, wamenye abakobwa ndetse n'amafaranga bafite umwe kuri umwe. Mwanya wa 10 rero turahasanga uwo bita Tania Ayman. Uyu nguyu akaba akora ibijyanye na media personality cyangwa se social media, akaba ari n'umu business woman. Tania Ayman rero afite hagati y'ibihumbi 200 ndetse n'ibihumbi 350 by'amadolari. Ku mwanya wa 9 turahasanga uwo bita Diane Mukasaha. Uyu akaba ari umushoramari mu bijyanye n'ubuhinzi ndetse n'ubworozi, afite umutungo ungana n'ibihumbi 200 kugeza ku bihumbi 400 by'amadolari. Ku mwanya wa 8 turahasanga umuhanzikazi wa hano mu Rwanda bita Clarisse Karasira. Uyu nguyu muramuzi cyane mu ndirimbo nyinshi, nk'indirimbo yitwa Ntizagushuke niyo abantu bamumenyemo cyane, ndetse afite n'izindi ndirimbo nyinshi. Rero akaba ari umuririmbyi ndetse akaba akora n'ibijyanye n'umuco, akaba ari no mu business woman. Akaba afite umutungo uri hagati y'ibihumbi 250 ndetse n'ibihumbi 500 by'amadolari. Ku mwanya wa 7 turahasanga uwo bita Mutesi Jolly. Uyu nguyu akaba ari umu influencer ndetse abantu bakurikira social media bakaba bamuzi. Akaba yaranabaye Miss Rwanda 2016, akaba ari umuntu uvugira mu ruhame, akaba ari umu business woman cyangwa se icyo bita public speaker and business woman. Uyu nguyu akaba afite hagati y'ibihumbi 300 by'amadolari ndetse n'ibihumbi 700 by'amadolari. Ku mwanya wa 6 rero turahasanga uwo bita Ali Yakuru cyangwa se Isimbi Alliance, niyo mazina ye yiswe n'ababyeyi be. Uyu nguyu rero abantu bakurikiranaga social media cyane baramuzi kuko yigeze no kuba mu itsinda ryitwa Kigali Boss Babies. Iri ni itsinda ryabagamo abakobwa bafite amafaranga, akaba ari umu actress ndetse no mu producer, akaba afite hagati y'ibihumbi 700 na miliyoni 1 y'amadolari. Ku mwanya wa 5 rero turasanga uwo bita Sonia Mugabo. Uyu nguyu akaba akora ibijyanye na fashion design and model, akaba afite n'ibindi bikorwa bitandukanye ku rwego mpuzamahanga. Akaba afite umutungo ungana n'ibihumbi 800 kugeza kuri miliyoni 1.2 by'amadolari. Ku mwanya wa 4 rero turasanga uwo bita Butera Knowless. Uyu nguyu akaba ari umuhanzikazi uzwi hano mu Rwanda, akaba afite umutungo uri hagati ya miliyoni 1 ndetse na miliyoni 1.500 by'amadolari. Uyu nguyu nawe akaba ari mu bakobwa 10 bakize hano mu Rwanda. Ku mwanya wa 3 turahasanga uwo bita Sonia Lola. Uyu Sonia Lola rero akaba ari umunyarwandakazi, akaba afite ubwenegihugu bwo mu Rwanda ndetse akaba afite n'ubwenegihugu bwo mu Bufaransa. Uyu nguyu akaba yarabaye Miss France mu 2000 ndetse akaba afite n'ibindi bikorwa byinshi bitandukanye ku rwego mpuzamahanga. Akaba afite umutungo uri hagati ya miliyoni 4 ndetse na miliyoni 5 z'amadolari. Ku mwanya wa 3 turi buze gusanga uwo bita Kate Bashabe. Abakurikirana entertainment hano mu Rwanda abenshi muramuzi kuko nyine asigaye avugwa muri entertainment cyane. Akaba afite rero icyitwa Kabash Fashion House, akaba ari inzu nyine icururizwamo ibintu bijyanye na fashion. Akaba ari umu business woman ndetse akaba ari n'umushoramari, icyo twitwa entrepreneur. Akaba afite umutungo uri hagati ya miliyoni 4 ndetse na miliyoni 5 z'amadolari. Ku mwanya wa mbere rero niho tugeze. Wowe uri gukurikirana ikiganiro kugeza kuri uyu munota, ndagusaba kugira ngo ukande like, ukande subscribe, nyandikire muri comment ese ku mwanya wa mbere uri gukeka hari honde. Ku mwanya wa mbere rero ngiye kubabwira umukobwa hano mu Rwanda uri ku mwanya wa mbere uhiga abandi mu mafaranga ndetse akaba afite n'ibikorwa byigaragaza. Uyu nguyu akaba ari umubyinnyi mpuzamahanga, akaba yitwa Sherry Silver. Uyu akaba afite ubwenegihugu bwo mu Rwanda ndetse n'ubwo mu Bwongereza. Akaba afite mama wo hano w'umunyarwanda ndetse akaba afite papa w'umwongereza. Uyu nguyu rero akaba ari umubyinnyi mpuzamahanga ndetse akaba afite fondation yitwa Sherry Silver Foundation, ndetse akaba afite n'imbuga nkoranyambaga nyinshi zimuhemba nka YouTube, aho YouTube afite abasubscribers bagera mu 800. Rero witwabanye kuri iki kiganiro kugeza kirangiye, ndagushimiye cyane kandi ngusaba kugira ngo ukomeze kudukurikirana, ufungure inzogera kugira ngo ikiganiro cyose tuzajya dushyiraho uzajye uhita ukibona ku gihe. Ndabashimiye cyane.